Reka dusome Bibiri, ijambo ry'Imana. Abo tutari duherukanye bose ndabaramukije mu izina rya Yesu. Amen. Yesaya ibice 60, umurongo ni uwa mbere. Yesaya 60, umurongo ni uwa mbere. Bibiri iravuze ngo: "Byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye." Sema haleluya. Amen. Abami ba mbere ibice ni bitatu, umurongo ni uw'19. Bibiri iravuze ngo: "Ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa, azize yuko yamuryamiye." Matayo 25 kuri 6. Bibiri iravuze ngo: "Ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo: 'Umukwe araje, nimusohoke tumusanganire.'" Jina la Bwana libarikiwe. We give you all the glory. We worship you, Lord. You are worthy to be. We give you honor. We give you all the glory. We worship you. We worship you, Lord. You are worthy. Ndagira ngo uyu mugoroba tuganire ijambo Imana yanshyize ku mutima. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ndagira ngo tuganire hejuru. Kubona n'abanyamakuru bakunda no kuzandika ku mwe mwaje ba cameramen, nimba mufite kwandika ibi mukazabyohereza isi yose, muze kwandika uko naje kuvuga. Sema amen. Amen. Sema amen. Hallelujah. Kuko nivyo vyiza. Ndagira ngo tuganire hejuru y'ijambo, hejuru yo gukanguka. Nuza kwandika, mwene da, uze kwandika gukanguka. Uzobibona byose, uzobibona wese azamenya kuko twaganiriye hejuru yo gukanguka. Gabanya volume ya sente. Harageze itorero rya none rikeneye ububyutse. Bwana sifiwe. Asifiwe. Kandi ububyutse butegura umugeni wa Kristo. Bibiliya avuga ngo Yesu araje kandi ageze ku irembo. Abahanuzi ngo baramuhanuye, baramuvuga, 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 ndetse kugeza n'uyu munsi abantu barimo kwibaza ngo: "Ese wa wundi abahanuzi bahanuye ari hehe ko ataza?" Ariko Bibiliya iravuga ngo Yesu araje, kandi ngo azaza igihe abantu batamutekereza. Bwana sifiwe. Asifiwe. Kandi mu gihe abantu barimo baravuga ngo ni amahoro, ni amahoro, ni amahoro, ni amahoro, ariko ndagira ngo mbabwire uyu mugoroba ni igihe cyo gukanguka, tukitegura, kuko Yesu ari hafi kuza. Yesu ahimbazwe. Amen. Dusomye aya makuru Yesaya yaranditse, aravuga ngo ye haleluya. Hallelujah. Oh, haleluya. Hallelujah. Byuka urabagirane, yewe usinziriye we, byuka urabagirane, kuko umucyo wawe uraje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Ariko kugira ngo bukurasire, iyo mirasire ikugereho, ni uko ubanza gukanguka. Amen. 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 Kandi hazakanguka umuntu wasinziriye. Haleluya. Hallelujah. Ndagira ngo tuganire hejuru y'ibitotsi byo mu mwuka, apana ibitotsi bisanzwe. Ibitotsi bisanzwe umuntu araryama agasinzira, akagera igihe akangukiye. Ariko ibitotsi byo mu mwuka, iyo wabisinzira hatabaye ikanguro ry'Imana, hatabaye ikanguro ry'Imana, gukanguka biragoye. Amen. Ashobora gusinzira yambaye neza, aberewe. Yambara imyenda igezweho, ariko asinziriye, ibitotsi byo mu mwuka. Ntashobora gukora imirimo yo mu ikanisa yose uko iteganywa kose, ariko ari mu bitotsi byo mu mwuka. Ariko ndagira ngo uyu mugoroba humvikane ijwi mu mutima wawe Amen. bikangura ubuzima bwawe. Amen. Amen. Amin, amin. Amen. Twasomye amakuru y'umugabo y'abagore babiri. Iyi Yesaya ndaza kuyigarukaho. Aba bagore babiri ngo bari indaya. Amen. Amen. Bari indaya. Ngo bari batuye mu nzu imwe. Nyuma yo gutura mu nzu imwe, ngo umwe arabyara, ngo amare kubyara ngo asiba iminsi 3, mugenzi we nawe ngo arabyara. Hanyuma ngo baba muri iyo nzu bombi bafite abana. Haleluya. Haleluya. Hanyuma icyaje gutangaza, umwe ngo nijoro aryamye mu gicuku, ngo aryamire umwana wiwe. Halo, aryamira umwana nijoro mu gicuku, aryamira umwana we. Hanyuma ngo abone ko umwana we yapfuye, kandi bombi bari muri size imwe, bari mu kigero kimwe, iminsi 3 baba ari abana bangana. Ngo araza buke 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 buke, waba asinziriye, ngo afata wa mwana upfuye, aramuzana, amushyira mu gituza cya wa wundi ufite umwana muzima. Afata urya muzima, aramujyana ashike, ngo amushyira mu gituza cye. Amen. Amen. Hanyuma icyaje gutangaza noneho, wa mugenzi we, wa wundi umwana we wari muzima bakamumwiba, ngo hari amasaha yo kuzuka konsa abana. Halo. Halo. Noneho ngo aje kubyutsa konsa umwana, ngo akore kure umwana, ngo yumve umwana ntarimo arahumeka. Ntabwo ati siniki uzaba byagenze gute, byagenze gute? Aravuga ngo atere ko nubwo bimeze gutya, ariko uyu mwana si uwanjye. Halo. Halo. Wamwitegereza ubona ngo uyu mwana si uwanjye, uyu mwana si uwanjye. Ariko igihe yari asinziriye, yari azi kuko umwana baryamanye ari uwiwe. Ariko ngo yicure ave mu bitotsi, aravuga ngo uyu mwana si uwanjye. Reka nkubwire, haleluya. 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 Iyo twakangutse, iyo umuntu yavuye mu bitotsi, azamenya ko ibyo afite ari bizima cyangwa ko bipfuye. Akamenya ngo ibi ni ibyanje cyangwa ibi si ibyanje. Amen. Amen. Abe nibo bagerageza kukubwira, ariko iyo wakanga uza uvuga ngo mureke ibi Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Undi atari ngo bamaje impaka, bombi ari mu nzu, bombi nijoro ngo bararuha neza, ngo buraca mu gitondo, ngo buce mu gitondo. Baravuga ati saa sita ubwo turi mu mpaka ndende, tujye ku mwami, umwami nizo Jina la Bwana libarikiwe. Unikize, jina la Bwana libarikiwe. Wongere kandi haleluya. Ngo baraza, baza ngo imbere y'umwami, umwami Salomo. Nasomye amakuru ya Salomo, umva dukeneye ubwenge. Amen. Amen. Dukeneye ubwenge, habe nta no kwihutana, dukeneye ubwenge. Amina. Amen. Bari mu gutora. Dukeneye ubwenge. Amen. Kandi ntibisaba kuja kuri theology, dukeneye ubwenge bw'Imana. Jina la Bwana libarikiwe. Noneho ngo baza imbere y'umwami, ngo bashike, umwe akavuga ngo uyu mwana upfuye ni uwa mugenzi wanje, undi nawe akavuga ngo uyu muzima ni we wanje. Ngo baje impaka ndende. Ariko reka nkubwire, uwari wabyutse mu ijoro yitegereza ibitari ibyo, aravuga, yaza ahamya neza umwami, akavuga ngo uyu ibyo ari byo byose niwe nyina w'uyu mwana. Umwami ati okay, sawa, mwagiye impaka ndende, kandi impamvu yo gukomeza kugira impaka ndende, munzanire imbuga 5. Haleluya. Haleluya. Noneho ngo barayizana, ngo bayizane, ati sasa tugiye kumuca amaguru. Noneho umuzima wawe wapfuye ga yapfuye. Jina la Bwana libarikiwe. Noneho uyu muzima usigaye, mureke tumugabure. Noneho umwe atwara igice kimwe, undi atwara ikindi. Nuko noneho wa wundi nyina w'umwana. Nyina w'umwana ati: "Mwokagira Imana, sinubona aho umwana wanje apfa, ahubwo mumureke amujane, namara gukura azomenya nyina, azataha." Haleluya! Haleluya. Namara guca ubwenge azotaha. Wa wundi kuko yari azi ibyo yakoze, ati: "Tafadhali, mwatinze, mumugabure, atwara igice kimwe, nanjye ntwara ikindi." Umwana aravuga ati: "Ibintu byarangiye, nyina w'umwana n'uyu nguyu." Amen. Agaragaza umuntu wakangutse akamenya ibyiwe, agira umutima w'imbabazi muri we. Amen. Amen. Agira umutima w'imbabazi muri we. Hari abantu bazaje no mu masengesho, ukaza wumva amasengesho arimo arasenga karica abantu kandi yaje gusenga. Mperutse kumva umugore umwe yaza amasenga akavuga ngo mwice, ngo twamukuye ngo mu cyaro, ngo tumuzana Nairobi, ngo none dore ibyo agasuzuguro yatweretse. No, ndibaza, uyu yaje gusenga, yaje kwicira abantu ku musozi, byagenze gute? Iyo wakangutse ibitotsi byo mu mwuka, uzugira imbabazi. Amen. Hari abantu imbabazi zarashize. Ariko iyo ataza gukanguka byari byamurangiranye, mugenzi we ari kwama amucikana, nuko bikaba biragiye. Uzi ko benshi kubera ibitotsi byo mu mwuka tumeibwa, twaribwe, abantu bagira ngo baracyafite bya bindi, agakomeza agasirimba, mukagira ngo kumbe ameibiwa. Lakini Biblia inasema shika kile ulicho nacho ili shetani asija. Amen. Asinzira, ibitotsi byo mu mwuka baribwa, kajobora iraza nijoro, baribwa, arasirimba amaguru ntagira ntasobaganye, ariko ameibiwa. Ni wakati wa kujua haki yetu ili tuirejeshe. Amen. Hari igihe umuntu yibwa amasengesho, akaba akoze nyine ni umunyamasengesho, kwiyiriza kukagenda kugakamuka, agasigara nyine ni umunyamasengesho, ntakigira habe. Kandi iyo wibwe kwiyiriza mu buzima bw'umukristo, nibyo byo kurya by'umukristo. None umara umwaka, ukwezi, nta munsi n'umwe. Ese wowe ibyo byishimo uzi ubikurahe? Haleluya, haleluya! Umeibiwa, ni vile tu hujajua, hujaamuka, lakini ukiamuka utajua kwamba umeibiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Yaricuye, aravuga ngo gusa uwanje. Ndagira ngo uyu mugoroba wicure, ucekinge ibyo ufite, nimba bikiri bya bindi, nimba bitari byo, bisubize nyira uwo bigize. Yesu yaciye umugani, aravuga ngo umugabo umwe yari afite umurimo, wabe nijoro atera, ngo ku manywa ateramo amasaka, aragenda, umurimo urakomeza, umurimo uba umurimo, ngo buce nijoro, ngo abantu baryamye, umwanzi nawe ngo araza afata ubukungu arubibamo. Ngo buce mu gitondo, ngo bicure, ngo barebe, bakabona harimo amasaka, harimo n'urukungu. Ngo ba bandi baza bahingirira umurima, ese databuje, none mu murima harimo ibintu bibiri, harimo amasaka, harimo n'urukungu, none utwemerere tugende turandura aya masaka, uru rukungu, kuko ruratuma amasaka ataza kwera neza. Yesu arababwira, yaza abacira umugani, nyir'umurima aravuga ati: "Mwanze mubireke bikurane, isarura bizovangurwa." Amen, amina. Nico gihe Satani azaza akabiramo mushene, akavuga ukuvuga ngo none ukuvuga ngo afite antene, ikije cyose, network yose, ikije cyose, abagize nabi, abagize gutya, abagize neza, nuko biza bihora bihindagurika. Satani yarakuvangiye, warasinzira arakuvangira, ariko ni igihe cyo kuvangura. Sema amen. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mu gusinzira habamo ingaruka nyinshi. Ndagira mvuge nka zingahe, imiti yanjye kiragenda yegereza. Jina la Bwana libarikiwe. Iyo umuntu asinziriye ntazabona akaga arimo. Iyo umuntu asinziriye ntazabona akaga arimo. Hari umugabo umwe witwa Mukristo, mu gitabo cy'Umugenzi, Bibiri iravuga ngo yasanze ngo yari ari kumwe, ngo asanga abagabo batatu baryamye ngo iruhande rw'inzira. Umwe ngo yitwa Ruhangara, undi yitwa Bute, undi akitwa nde? Ni batatu na Muswa. Abo bagabo, Ruhangara aramubwiye ngo ikibindi kiza giterwa ku ndiba yacu. Muswa aramubwira ngo nta kaga njewe ndi kubona hano, nta kaga. Bute ngo aramubwira ati reka mbanze njewe nsinzireho bukeya, n'ubundi haracyari na kare, ntiburacagurikana. Haleluya. Ntazabona akaga, ntazabona akaga kamwegereye. Yesu ahimbaze. Ntazabona umuriro wa jehanamu, ntawe azabona. Jina la Bwana libarikiwe. Ntawe azabona. Azahora avuga ngo ni amahoro, reka dusinzire sarahora, ariko nawe, ariko nta kaga ndi kubona. Iyo umuntu ari mu bitotsi ntazabona akaga kamwegereye. Kanguka kugira ngo ubone akaga kari imbere yawe. Yesu ahimbazwe. Amen. Yesu ahimbazwe. Ah. Iyo umuntu yasinzira ibitotsi byo mu mwuka ntaza yumva amajwi, ntaza yumva amajwi amukebura. Amen. Amen. Amina. Amen. Bibiliya iravuga ngo ibyo urabikora nkakwihorera. Nuko yaje nayibabwiye, nuko nta iyo abantu banajanye polisi abimera. Yesu ahimbazwe. Amen. Mwikirize Yesu ahimbazwe. Amen. Iyo umuntu ari asinzira ibitotsi byo mu mwuka ntaza yumva amajwi amuca, amukebura. Ntaza ashaka kushughulika na mambo yako, wacha kushughulika na mimi, achana na mimi. Iyo umuntu ari mu bitotsi byo mu mwuka ntaza yumva ijwi rimukangura, rimukebura, rimubwira ngo iyo nzira urimo irimo akaga kenshi, siyo. Amen. Amen. Amina, amina. No mu matorero bisigaye bija kugera umuntu akavuga ngo ndarisohoka. Kubona mu matorero y'iwacu ibintu birimo navyo n'ibindi akana, izi ni ingaruka z'ibitotsi byo mu mwuka. Ntimubirebere kure, ntimubirebere kure, ntimubirebere mu mirara, ntimubirebere he aha, ni ingaruka z'ibitotsi byo mu mwuka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Yumva ijwi, ntaza yumva ijwi rimucyaha. Uravuga ngo reka ubusambanyi, akakubwira ngo wamfatiye he? Warambonye, warambonye. Reka bimpakane. Ingaruka zo bitotsi zo mu Kanguka wewe usinziriye, ijoro rirakuze burenda. Banza amaso yawe usinziriye, bahakana Imana, ibyo bakora n'ibyo bavuga. Tabarama, tabara. Amen. Bwana asifiwe sana. Naje kubabwira ngo mukanguke, mukanguke. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Icyo gitabo kiravuga, igitabo cy'Umugenzi nakomeje gusoma kandi ndagikunda cyane. Ambwiye kandi ngo umukristo ahantu yageze. Wari kumwe na Mwizerwa aho. Noneho ubu bwari bwije, ngo bubiriraho, ngo baryama iruhande rw'inzira, ariko ngo baryama ngo mu gikingi cy'umugabo witwa Gihanda Bwihebe. Ako gatabo karavuga ngo uwo mugabo Gihanda Bwihebe ngo yagiraga umugore ngo witwaga ngo ni Nyirabyiringiro Bike. Hanyuma ngo nijoro basinziriye, bari mu bitotsi, barimo baragona, cya gihanda ngo kiza gukora patrouille, kiza kugendagenda, ngo gishike gisanga abagabo babiri basinziriye, ngo kirabafata, gishike kiravuga ati: "Nimwe mwaje kunkandagirira, kwaje kunkandagirira kwanza igikingi, ni mwebwe muri kuza kunyiba." Ako gatabo karavuga ngo kirabajana, ngo gishike kirabafunga, ngo kibafungira ngo mu kazu kanuka. Umugore wacu warakibwira ngo: "Aba bantu ugenda ubakubita inkoni." Amina. Ngo buri gitondo ngo bageze bazukira ku nkoni. Noneho ngo biza kugeraho wa mugore Nyirabyiringiro Bike barakibwira ngo: "Sasa genda ubabwire biyahure." Amen, amina, amina, amina. Iyo wasinziriye, uzi gukora ibyo ashaka, genda ubabwire biyahura. Ukiraza kikavuga ati: "Mugombaga kwiyahura." Kandi ngo ntibageze barya, babona kirabakubita, kirabakubita, kirabakubita. None ngo bageraho baravuga ati: "Noneho byacu birarangiye." Igihe ngo bari muri ibyo, sema haleluya, mwikize kandi haleluya. Mukristo, ngo byari bigeze ngo saa 9 z'ijoro. Noneho ubu baravuka, mureke dusenge, kuko ibi bira kandi cyari cyababwiye ngo mu gitondo kirazuka kibarangiza. Niyo appointment bari bafitanye naco. Boce muri icyo gicuku ngo bamare gusenga, mukristo bakora mu ikote, ngo yumva harimo urufunguzo ngo rwitwa ngo izasezeranijwe. Amina, amina, amina. Amen. Ngo yumva afite urufunguzo, ngo atera hejuru aravuga ati: "Yewe, uzi ko iyi minsi yose dufite kano kaga, uzi ko mfite urufunguzo?" Ariko Mwizerwa aramubwira ati: "Ariko sinzi ibyubamo, sinzi ibyubamo." Wibagiwe ibitotsi biza bitera kwibagirwa ibyo Imana yakuvuze. Amina, amina. Inama yibagirwa ko Imana yamubwiye ngo: "Nzabana nawe, niwaca mu muriro nzaba ndi kumwe nawe, niwaca mu mazi menshi nzaba ndi kumwe nawe." Haleluya. Ama yibagirwa ayo majwi yose, akayibagiza, akumva kuko ibyo byose birangiye. Ndagira ngo wongere kandi wibuke ibyasezeranijwe, bizaguhesha kuva mu bitotsi, bizaguhesha gukanguka no kumenya yuko iwacu ni mu ijuru. Sema haleluya. Haleluya. Waribagiwe ufite urufunguzo. Bwira mugenzi wawe ngo wisake, wisake, wisakasa, wisakasa, usaka umutima wawe, ufite urufunguzo. Amin. Amen. Usaka umutima wawe, ukore mu mifuko yose, usaka umutima wawe, harimo urufunguzo rwokingura, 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 ukongera kandi ukabyuka. Sema amen. Amen. Barakingura, bagera ku muryango wa nyuma, urwa rugi rurakaka cyane. Yandabwiye bati: "Biracitse." Yo, wa mugore ngo amukubite urushinge Nyirabyiringiro Bike ati: "Dore ba bantu baracitse." Kurya ngo bavyutse, ngo yagiraga indwara y'igicuri, kurya ngo kibyutse kiruka kijya kubakurikira, kiba kiguye igicure, kikubita hasi kirahwera. Ngo baragenda barata, ngo bashike harya basinzire, harya cyabafatiye, ngo bandikaho icyapa, bandikaho icyapa, baravuga ngo: "Muramenye aha hantu ntimukazahasinzirire." Mukazasinzirira hano, hari akaga kabi cyane. Bandika pancarte. Ntukazasinzire hano hantu hari ikibazo. Sema haleluya, sema haleluya. Amen. Kanguka. Yesaya ibice 50, ibice 51 ku murongo w'9, biravuga ngo: "Kanguka, kanguka, wambara imbaraga, wambara imbaraga nk'iza mbere." Sema haleluya, haleluya. Wambara urukundo nk'urwa mbere, wambara ubugwaneza nk'ubwa mbere. Pawulo yarabyanditse, aravuga ngo umuntu amere nko nk'uko ngo yari ari ngo agihamagarwa. Amen. Amen. Amen, amen. Amuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Sema haleluya. Umucyo wawe uraje. Yo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hallelujah. Harya abantu bibaza se ibi bintu yabitewe n'iki? Ese we ntiyaza abona, arabona ko utasinzira? Amen, amina. Arabona ko utasinzira. Iyo umuntu asinzira nyine aba asinzira, nta kintu aba arimo arabona. Reka mbabwire, ibitotsi byo mu mwuka biza bitera kwica abana bo mu mwuka. Amen. Ibitotsi byo mu mwuka biza bitera kwica abana bo mu mwuka. Ubu abantu ni abana bafite, abantu ni abana bo mu mwuka bafite bo mu mubiri, ariko bo mu mwuka ntabo, barapfuye, bishwe n'ibitotsi. Uzu umuryamira agapfa. Haleluya. Hallelujah. Uzi umuryamira agapfa, ugakomeza kwicarana, ukazugira ngo uracyari wawe. Samusoni ngo amaze kumena ibanga. Sema haleluya. Hallelujah. Tumupe Bwana utukufu. Amina. Amen. Arabisinzira, arabisinzira, arabisinzira ngo kugezaho amena ibanga. Arakina, yaza akina asinziriye, akavuga ngo mwagira gutya mwamuha noshobora kamera nk'abandi. Iyo abantu basinziriye, ibitotsi byo mu mwuka baza bashaka gusa n'abandi, baza bashaka kumera nk'abandi, baza bashaka kwitwara nk'abandi, ariko menya kuko utameze nk'abandi. Yesu ahimbazwe. Biravuga ngo yaturemye mu ishusho yawe, turi abana b'Imana. Hey. Ndi umwihariko, ndi ikinege. Amen. Amen. Ndi ikinege. Arakina, arakina, ati nomera nk'abandi, nanjye nomera nk'abandi, nanjye nomera nk'abandi, ngo kugeza igihe neza neza avuze ibya nyuma. Delila yamavuga ngo ni ukuri, tuma ku Bafilisitiya ati: "Muze, yambwiye ibyari biri mu mutima we byose nabimenye." Iyo ukirimo urakina, Satani azabibona, akavuga ati: "Uyu aracyari, uyu bado hajatoboka, bado hajamaliza." Wagera ku kanyuma, indunduro ya nyuma, agahita amenya aho yabirangije. Yamabwira Abafilisitiya ati: "Muze, niyo mvugo ya nyuma." Kuko yageze ababwira ati: "Nimuze," baza ngo akama bishaka, bakamuga ati: "Ariko kuza utubesha, uzi uri mu kumbesha, uri mu kumbesha, buri munsi uri mu kumbwira ibintu bigahinduka, none mbwira." Ngo amubwire irya nyuma. Samusoni ngo baraza ikintu bamaze kumwogosha, Delila arongera kandi iyo ibintu. Neza neza, byamaze gupfa neza neza, Satani adasigara agushinyagura, akubwira ngo yo ngahe. Kandi ongera, kandi usubire wazubwira gutyo, ukaza wumva ngaho harimo amatara. Ariko abenshi basigaye bihagarara, benshi basigaye bihagararaho. Bwana sifiwe. Amen. Munyikize, Bwana sifiwe. Amen. Hano mucogora kamera k'abantu, aravuga ngo: "Samusa, ibyayo birarangiye." Ngo gire gutya, akasikia mambo imeisha ya ngo arikunkumbura, ngo agira ngo ni nka mbere, ngo agira ngo ni nka mbere, kumbe ibintu byararangiye, byaramurangiranye. Ni wakati tena, ni wakati tena wa kumrudilia Bwana. Biravuga ngo nimunyegere, naje nzabegera. Sema amen. Amen. Kandi mukinikaribia na mimi nitawakaribia. Ngarutse guhishurirwa ikintu: iyo wegereye Imana uza wibona cyane, ariko iyo uri kure, iyo ukomeza guhunga Imana, uza ubona abandi, uza ubona abandi. Iyo uri kure y'Imana uza ubona abandi, ariko iyo wegereye Imana uza wibona, kuko Imana ni ikiyo. Sema amen. Sema amen. Amen. Ntuzi uhora utunga abandi agatoki, uza wibona, uza wibona. Paul yaranditse aravuga ngo nza mbona nkomeza kwirata intege nke zanje kugira ngo imbaraga zirusheho kuza. Amen. Amen. Amina. Amen. Iyo wegereye Imana, iyo ufite ubusabane n'Imana, iyo wakangutse ibitotsi byo mu mwuka, uza ukomeza kubona Imana. Ariko ubu nyine igitangaje kandi giteye ubwoba, abantu ubu nyine umuntu asigaye agira ngo arabona, akabona igihe yagira ngo arabona, akabona amapepo. Ese nararebye mbese, ariko ntimuzoroha mukaba amapepo, muri mu kubona gusa, mukabona shitani gusa, ntimukibona Yesu. Iyo ni imyuka yaje yo kugira gusa ngo irangaze itorero, itorero rikomeze ribe mu bitotsi byo gusinzira. Ayi Imana we, ni igihe harageze ngo ukanguke, tubone Imana. Amen. Amen. Amin. Amen. Cyabaye akavuyo gusa, babonye koma imisatsi yo mubona ngo ivamo. Mubona Imana, mwumve Imana. Hey. Abantu bakanguke, bumve Imana, babone Imana. Ayi Imana we, icyanyuma ngiye kurangiriza, sema haleluya. Hallelujah. Uzamure Imana ibiganza, sema, uzamure Imana, sema haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Ubu nyine noneho iyo ugize nk'icyo upfa na mugenzi wawe, guhamagarira abayumve, bakagushyiraho ikese ngo bagushamburiye, ni ibindi bintu, ni ibintu bikomeye. Mureke mbabwire, ibyo ni ibitotsi byo mu mwuka. Amina. Ubu abantu benshi bafite amakesi hano ngo barabavuze. Hey, Imana we, sema haleluya. Hallelujah. Sema haleluya. Hallelujah. Kanguka, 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 utajua yaliyo yako na yasiyo sio yako. Sema amen. Amen. Sema haleluya. Hallelujah. Ijambo ndangirijeho, ibitotsi biza bitera kwibagirwa iby'agaciro kawe. Atukuzwe. Amen. Ibitotsi byo mu mwuka biza bitera kwibagirwa iby'agaciro kawe, ukuntu uri uw'agaciro mu maso y'Imana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Icyo gitabo mureke ngirangirizeho. Mukristo ngo yageze ahantu, noneho wageze ku musozi biruhanye, noneho ngo hagere hari ahantu hari harateganyijwe, bari basubatse akazu ko kukurukirizaho ngo imibiri iwe, ngo ashike ngo akarukirizaho umutima. Noneho ngo arasinzira, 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 ngo yari yagenze cyane kurya ngo bya bitotsi mutwaye. Noneho ngo yitere hejuru, ngo yitera hejuru, ngo ha umwijima ubaye, aravuga ati: "Nabiciye, ibintu biracitse, noneho ndacyagenze runogenzi gute?" Noneho ngo abaduka yiruka, ariko ngo yagiraga ngo umuzingo w'igitabo. Sema haleluya. Hallelujah. Umuzingo w'igitabo ngo wageze umuhumuriza mu rugendo rwiwe, yahura n'ibyago ngo akawubumbura, akawusoma. Haleluya. Hallelujah. Uri kugira kiza kiguhumuriza uwanimika nk'abunami w'ishyamba. Imbata icyaha cyose sinabikora. Agera ahantu Aho. ngo ahura n'abagabo babiri. Sema haleluya. Haleluya. Ngo bari bakimiranye, ngo bari bageze ngo ahantu, noneho ngo hariho nk'intare, kandi ngo mu rugendo ruja mu ijuru izo ntare ngo zari zihari, zari zo kugira ngo zigerageze abantu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Noneho ngo ahura n'abagabo babiri. Arababaza: "Se ko mukimiranye mwiruka, ko muravaye mukajayo?" Ati: "Twaza tuza mu rurembo Siyoni, Aho. ariko hano imbere tuhabonye akaga gakomeye." Ati: "Nawe nimba ugikunze ubugingo bwawe, nyamuneka garuka, dusubirane, garuka, garuka." Aravuga ati: "Ntimurambwira ibinsubizayo, mubanze mumbwire amakuru neza." Sema haleluya, sema haleluya. Haleluya. Yasinzira, uje wese azamujana aho ashatse hose. Uzorebe nk'umwana ugira ibitotsi byinshi, uza umukura ku gitanda kimwe ukamujana ku kindi. Hari n'igihe asohoka ugasanga yacuramye. Nuko abantu bo mu bitotsi b'umwuka bameze, bazacurama, bazatambama, ntibaza awerewe kangi, ntibaza basobanuka. Aravuga ati: "Ntimurambwira ibinsubizayo, mumbwire neza niki?" Aravuga ati: "Sasa reka mbanze ndebe icyampumurizaga." Ngo yisakasake: "Ayi Mana we, naragitaye." Ngo aricara, ararira, araboroga, aravuga ngo: "Ariko ibi bitotsi bibi." Ngo aribuka. Amen, amen. Asifiwe. Ndagira ngo uyu mugoroba wibuke ahantu wasinziririye, wongere kandi utangire urugendo ruje. Ndarangije. Sema haleluya. Haleluya. Noneho ngo aya makimirane, ariruka ngo aja muri wa mpinga y'umusozi, ngo aja muri ka kazu, ngo ashike, ngo arawubona, ngo arawufata, ngo arawusoma, ngo ararira, aravuga ngo: Ariko wabitotsi bibi, ariko wabitotsi bibi." Cyangwa uyu mugoroba kandi wongere kandi tekereza. Sema haleluya. Urimo kwihagararaho gusa, kwihagararaho, ariko wongere kandi utekereze ahantu watariye. Hari ahantu watariye, hari ahantu watariye. Ni ukuri, nubwo ufite inshingano, nubwo ufite impano, nubwo ufite impano, ariko hari ahantu watariye. Amen. Hari ahantu watariye. Ngo aribuka, arahasubira, arasubira, ararutora, aragenda rwa rugendo, aza kururangiza amahoro. Sema haleluya. We nageze n'ahantu Apoloni, ngo bahure na Apoloni. Apoloni amwibutsa bya bitotsi yasinziriye, aramubwira ngo: "Ndibuka ko urajayo ubundi, ndibuka ko wasinziriye, ndange wa umuzingo w'igitabo, ntiwasinziriye?" Mubwiriza ati: "Narasinziriye." "Aho ntiwaguye mu isayo?" "Narahaguye." "Ntiwagiye kwa mwikirisha amategeko?" "Narahagiye kugira ngo byibuze ubone inzira z'ubusamo." Agaragaza kugira ngo amucangacanga. Umukristo aramubwira ngo: "Umwami wanje yarabimbabariye." Sema haleluya. Iyo wibutse, iyo wibutse, umwami wacu azatubabarira. Sema haleluya. Haleluya. Ongera ukanguke, mwene data, ongera igisimba si cyo kizagaragaza ko wakangutse. Oya, oya, oya. Iyo umuntu, Bibiliya iravuga ngo iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose bihindutse bishya. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Haleluya. Pawulo yaranze, aravuga ngo: "Ngusinziriye we, ngo kanguka, Kristo ngo abone uko akumurikira." Aravuga ngo: "Mucunguze ngo uburyo umwete, ngo kuko iminsi ngo ari mibi." Ndangirije aho twasomye Matayo 2 ibice 25 ku murongo wa 6. Hari abakobwa ngo 10, batanu n'abandi batanu, kandi bose bari abakozi b'Imana, bose bari abakozi b'Imana, ariko batandukanijwe n'igicuku. Sema amen. Batandukanijwe nijoro mu gicuku, igicuku ngo kibe, induru ziravuga. None ngo bama basinze, barasinzira bose, ariko bamwe basinzira bari tayari, bari tayari, ni hahandi Bibiliya ivuga ngo, sema haleluya, Haleluya. ngo ntituzapfa twese, ngo tuzasinzira, hari umunsi tuzakanguka, kandi tuzokanguka nibyo byiringiro. Sema haleluya. Haleluya. Urusaku ruraba ati: "Muko araje, nimukanguke." Abari baryamye, nimukanguke. Bose barakanguka, barakanguka. Zaje. Ni ababyutse bariteganyirije, n'abandi bazuka batangiye gukabakaba, batangiye kuvuga: "Mwaduhayeho, mwaduhaye." Igihe cyo gusaba kiba kirarangiye. Baravuga ngo: "Nimuje kuyashaka." Baragenda ngo bagaruke, ngo bakomanga, ati: "Sinigeze kubamenya." Ibaza abantu bari mu makutano, bari bagiye gusanganira umukwe, bari bamazemo iminsi baragiye, aricyo cyabajanye, ariko ngo bagaruke bakomanga, ati: "Sinigeze kubamenya." Mbega ikintu kibi! Ni nko kuba uri umushirika wa hano, umunsi baje nko gupokeza nk'ibintu, noneho pasiteri ariwe uhagarariye ibintu, noneho waza akakubwira ati: "Kandi uzi utanga icyacumi buri munsi?" Ati: "Ese uri uwo muyihe famille? Uri uwande? Witwa nde?" Waza uvuga izina pi, ubabara wo kwambuka, ati: "Sinzongera kugaruka muri ino kanisa." Siko uvuga kwambuka, ati: "Noneho pasiteri Bitsika akoze ibitangaza, aranyibagiwe. Igihe abandi bari kubona umusahada, naje aranyibagiwe no kwambuka, ati: 'Sinzongera kugaruka.'" Oh, aravuga ati: "Sinigeze kubamenya, kandi twarakoraga ibitangaza, kandi aravuga ati: 'Sinigeze kubamenya.'" Nimukanguke, Yesu ari hafi kuza. Sema amen. Amen. Yesu ari hafi kuza. Azaza abantu, azaza ibintu bimeze neza muri processes, ibintu bimeze neza, bimeze neza, umaze gutura, umaze kugira akazu, umaze kubona abana, umaze kubona abuzukuru basigaye bagusekera iruhande, ukumva uguwe neza. Yesu azaza. Amen. Yesu azaza ayo ma étage ufite akugoye, ariko umutima urimo kumva ameze nka kurya kw'igisebe, ukaza wumva urenda guturika. Ariko njyewe byagenze gute? Umva, Yesu azaza ibyo bintu byose bihari. Haleluya! Tukanguke! Kanguka, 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 kanguka! Uzi twokanguka, mureke mbabwire, izi ntambara ziri mu matorero zoshira. Zoshira, zoshira, zoshira. Noza nkubona nkabona uri umuvandimwe muri Kristo Yesu, ariko nkakunda kubona nkakubonera mu murara, nkakubona muri Tukanguke, twambara imbaraga, twambara imbaraga, harageze. Sema haleluya! Haleluya. Harageze, harageze, harageze. Byuka urabagirane, kuko umuco wawe uraje, uraje wihuta, uraje kugana. Kanguka. Mana weza umugisha, Mana ibafashe kubwira jambo.